Yeyo, nongeye kukuha ikaze hano kuri KPS, ahazwi ngo muri tapis rouge. Nongeye kuguha ikaze wowe ukunda gukurikira Joshua TV Rwanda. Nongeye kuguha ikaze wowe wakanze kuri subscribe cyangwa s'abonner. Ikaze kuri wowe ukunda gukurikira urubuga rw'imikino muri rusange. Aya masaha ni amasaha yari amasaha ikipe ya Motari FC, aho yari yakinye, yari yakiye ikipe ya Sina Gerard FC yo mu majyaruguru. Iyi kipe yari yaje ihiga imihigo myinshi cyane, ariko na ekipe ya Motari FC ntabwo byari biyoroheye cyane, dore ko mu mikino yari yarabanje ikipe ya Motari FC yari yarasohotse hanze, aho yaje gutsindwa iza kubura amanota 3. Kuri uyu mukino rero nibwo ikipe ya Motari FC yari yakiye Sina Gerard FC. Hari abafana benshi cyane, benshi. Iyi kipe ifite abakunzi benshi cyane. Yakinye ariko ntabwo byaje kuyorohera, dore ko ku munota wa 2 Sina Gerard yari yatsinze, yari yagishyizemo igitego cyihuse cyane. Nguhaye ikaze ukomeje gukurikirana ino video yacu kuri Joshua TV Rwanda. Reka ngushishikarize ko wadusharinga, ukaduha na subscribe. Wowe umaze kuhagera byihuse, nizere ko waba warayikoze kuri subscribe. Iyi ni YouTube inyuraho imikino ndetse ikanyuraho n'ibiganiro, utibagiwe na filime nziza cyane cyane. Ubwo waba wifuza kuduha ubufasha, nta kindi wakora. Hepfo y'aho ngaho kuri YouTube channel yacu hariho nimero, wadufasha cyangwa ukaduha n'inyunganizi cyangwa ukagira kimwe udusaba tugafatanya, dore ko ubu ngubu icyo biba bisabwa ni kimwe. Attention sasa, reka tumanuke hano mu kibuga neza cyane. Ikipe ya Motari FC itera umupira imbere, arahereza cyane kwa umwataka wabo cyane. Attention sasa, reka turebe. Attention Sina Gerard, attention Motari ikomya kudefanda, bashaka igitego cyo kwishyura. Reka turebe. Attention Motari bakomeza kudefanda cyane. Attention, arakwica, aracenga, aramukurura, aracenga Motari FC. Attention, muri surface baratera sho, attention, bawukuraho cyane. Motari bakomeza kwesea ngo barebe ko bakwishyura, ariko ni ku munota wa nyuma, arashota, abura uwahereza. Nk'uko bisanzwe rero, aha ni amakipe ari mu cyiciro cya kabiri, aho agenda ahatanira kuzamuka ngo aze mu cyiciro cya mbere. Izi kipe zombi zari ziri mu cyiciro cya gatatu, ziza kugira amahirwe zizamuka mu cyiciro cya kabiri. Aha niho ziri kugenda zihatanira amanota. Attention sasa, imbere aho umuzamu bafata neza cyane. Nibyo nababwiraga ahangaha, aya makipe ni amakipe harimo za Esperanza ndetse n'andi makipe ari mu cyiciro cya kabiri, aho harimo Intare, Interforce, zose zigenda zihatanira no kuzamuka ngo zize mu cyiciro cya mbere. Abakinnyi ba Sina Gerard bari bicaye batuje neza cyane, bicaye batuje, bizeye amanota 3 yo kuvana hano i Kigali bayazamukana mu majyaruguru. Reka turebe sasa, Motari bakomeza kweseya. Attention, barakwica, arazamutse, ntabwo ahava. Oh la la, aratangira azamuka. Reka turebe, byenzwe, awukuraho neza cyane. Nk'uko bisanzwe, iyi ni ekipe ifite abafana benshi b'abamotari kandi bayitera inkunga, ariko bishatswe kuvuga yuko ngo bashaka ukuntu bayiha amafaranga ikaba yagura abataka bafite qualité yo kuba bakina mu cyiciro cya kabiri, kuko sinibaza ko iyi kipe ya Motari FC. Gute ya itazamuka? Gute batayitera inkunga abafana bayo ngo ibashe kuba yazamuka, cyangwa ibashe kuba yaza mu cyiciro cya mbere hano, ikajya ihangana na za Rayon Sport? Dore ko abafana bayo benshi naje kwegera bavuga ngo baramutse bazamutse, ikipe ya Rayon Sport ngo ariyo kipe bajya babaza. Ntabwo mbizi ko arakwica. Attention, aramushota, wapi, bawukuraho cyane. Byenjwe Motari FC. Ngo ikipe ya Rayon Sport ngo niyo bajya ngo bagwana nayo cyane, dore ko ngo iyi kipe ya Rayon Sport ngo abenshi cyane ngo baba bashaka yuko ngo bayitsinda. Ntabwo nzi impamvu baba batubwira gutya, ariko ni ekipe nziza ishimishije yavuye mu cyiciro cya gatatu iza mu cya kabiri, ikomvita cyane. Attention, Motari baragucenga imbere y'izamu rya Sina Gerard. Oh là là, oh là là, oh là là, docteur, iyi ngiyi yari pénalité. Linesman muramubona ko ari kubatuza neza cyane, abafana bo bari benshi cyane. Reka turebe abafana ba, sorry, ba Motari FC. Bamwe baba bazanye ibintu by'imyotsi ku kibuga cyane, baba bazanye ibintu by'imyotsi, baba bashaka guhatana, bashaka kwerekana ko ekipe yabo ikomeye neza cyane, ariko imaze imikino ibiri itsindwa, uyu ni uwa kabiri. Birumvikana ko ekipe ihagaze nabi cyane cyane. Sina Gerard we yaje rero yabwiye abahungu bati: "Aya manota tugomba kuyacura iwacu, tugomba kuyacyura," dore ko n'umuyobozi wa Sina Gerard yarahari, manager yarahari kabisa cyane cyane. Naze kumuca igera ahangaha kuri stade avuga ngo naje kubabaza Abanyakigali, abamotari. Yes, reka turebe. Zamu arawutera, arashota imbere. Attention sasa, reka turebe. Bakomeza kwataka, Motari FC bakomeza kwataka, ariko byanze. Byenjwe arakwica, reka turebe. Aramubwira ngo shira imbere. Byenjwe arawumwaka. Attention, Motari FC bakomeza kweseya, aragucenga, aragucenga, Sina Gerard aragucenga. Oh la, biranga. Abafana bose bari batuje bategereje aho igitego kirava cya Motari FC. La, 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 la. Kocha, ntibigucange kocha, kocha, ntibigucange yewe motari we, bari bakwishe. Baragikubise ejo munsi hejuru. Barakangutse umuriro wanyu bakozeho, bacanye umuriro, barabahinduye bagacana. Bagiye kutwangiriza gusa. Hagiyemo ikindi. Ngo niwe ngo wayihanze, ibihangano birapfuye rero. Ukafata uhita buriya se ayitanga yangahe? Yebaba we, sinayisize urusenda. Mubatsinde, mubatsinde umuriro wabo bakoze. Nanjye nakagombye kukarenga. Nafashwe n'ikintu nanyweye na ji mo hano gutya. Byakugora, byakugora. N'abamotari bangonze, motari yarangonze kandi amafaranga Ibijura byarakubitanye. Ntabwo match yabo ucitse. Mu bagore. Eh, Mu bagore. Abagore, abagore batsindanye bate? AS Kigali na Mutunzi. Eh. Motari yakije umuriro. Oh, mbega motari, ubu ntabwo babibiye. Eh, wa muriro wawe sha, wa muriro wawe ukozeho, ukajya kuwutega wowe, ukajya kuwutega wowe. Motari. Atuzanira umwanda, atuzanira umwanda muri sosiyete. Yewe we, ntabwo babibiye. Abe. Kwanduza ikirere. Uragira ngo afande yahoze yandikiriza ari ziparitse nabi hariya mu muhanda hariya. Nabandikiye, naze mwereke n'izindi ziri guca muri pasiparume zandikiye. Yazandikiye bo batabizi. Iziri guca muri jaride nazo zandikiye. Abonye SMS yaje, uragira ngo Abamotari ahubwo baragowe. Mwari kumwe na Joshua TV. Abana beza awa. Hanyuma ushyiraho ngo abamotari byabapfubanye. Byabapfubanye abamotari. Gasi na Gerard zakoze. Twasiba urusenda rwakoze. Nyarahama.